twashyize hamwe agera ku mbuto z'urukundo. Abateze amatwi radiyo Rwanda mwiriwe, mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radiyo Rwanda kuwa gatanu saa 2:45 za nimugoroba. Duheruka na Sugira yaraye yinyabije iwabo ngo jima muramize icyo kurya. Ruvubura muguye gituma hebera urwaje agerageza guhanyanyaza ngo ahagume ku kibi n'ikiza ariko ntibyamuhira. Josiane we yarahangamye Gafarasi udashaka gutanga amafaranga y'ishuri rya Gashema amubwira ko aho bigeze ikibazo agiye kukizana mu buyobozi bwaho se w'umwana atuye. Soso wari ufashwa avugana na Sugira yaba yarahonotse mu genga, reka ntangire mwiyumvire. Hodi. Ni karibu mandefu we. Ni karibu. Murakoze Melody na Maribori. Nako bamabuja. Kubavuga mu mazina ntibinyicira dosira. Mwaramutse neza. Hari ututse se ko ababyeyi bacu batwise. Yegora. Ariko kuba ni inshingano zanjye. Mwebwe se ejo ntimwanyubashye cyane ubwo mwakekaga ko nje hano nk'umukiriya w'imena. Muri make uri kutwishyura umwenda w'icyubahiro twaguhaye ejo rero. Reka ukuntu wagaragaraga nta muntu wari gukeka kuzamwe no gusaba akazi k'ubushoferi. Bamabuja bari hano rwose. CV yawe noneho urayizanye se? Yego ndayizanye. Kandi ndisegura kuba mbere ntari nayizanye. Nta kibazo. Numvaga uruhushya rwo gutwara imodoka ruhagije kandi ubuhanga bwanjye bukazigaragariza mu kizami. Okay, reka turebe umwirondoro wawe. Mwirondoro kari muremurera. Nanjye wundumiwe. Uratuba dupfanye ibitego. None se mani. Ndakumva. Ubu kuza gusaba akazi hano urakomeje. Ndakomeje cyane rwose. Kubera ikizi. None se mandi. Biragaragara ko wakoze ahantu hakomeye. Yakoze no ku myanya yo hejuru nabyo byongereho Maribo. Kuri rwose. No kuri pe. None se kubera icyumba jije niba nkomeje. None se umuntu wakoze ku myanya ikomeye nk'iyo tubona. Ubwo wenda nturi gushakisha n'ahandi ku buryo akazi usaba hano kabonye utagatindaho. Mande utubwize ukuri rwose. Urumva gatima ko kumva akazi gahari se. Mande vuna uratangaje. Uragira ngo dutangaze bizava mu bizamini bitarakorwa se. Bare niba ntandukiriye gusa kubakorera nicyo nifuza rwose, nicyo cyifuzo mfite. Ni byiza. Buri amahirwe nagusekera tuzakorana. Baye mbashimiye. None se gahunda y'ijonjora kimwe n'ibizamini ni vuba. Kimwe n'abandi bakandida tuzakoreza ubutumwa buguha amakuru vuba. Muri make umunsi ntimurawemeza. Yego, turawemeza tuzawemeza ejo. Kwakira amadosiye byo biraza kurangira uyu munsi ku mugoroba. Ubwo hagati umuntu no kubasenga. No gushishikara. Ariko papa watinze kubyuka bigeze aha yabaye amahorora. Pa uranyumva? Urashakira iki Soso? Nashakaga kumenya niba umeze neza. Washaka kumenya niba ameze neza? Wumvaga se nabaye iki? Ndabizi se. None se ko nabona gukabije gutinda kubyuka. Naraye ntinze kubona ibitotsi, sinziriye mu kanya bwenda gukeneye impamvu. Mbabarire niba ngukanguye wari ugikeneye kuruhuka papa. Nta kibazo. Nubwo warayinutse ngangayika bikomeye. Ariko umutima wanjye gukunda nka papa ntabwo ari kunyemerera gutuza ntazi niba nta kibazo wagize. Nibyo se? Numvaga nguhangayikiye cyane sinzi uko nabisobanura. Binkoze ku mutima mwana wanjye. Uravugisha ukuri? Ndavugisha ukuri nyine. N'igihe tumaranye se nturamenya ko icyo nemera nkivuga uko kiri nicyo nashaka nkakivuga uko kiri. Ntabwo ikindakariye se? Ntubizize ko iyo ndakaye ku gahanga kanjye hazaho amaterasi y'indinganire. Harayo ubona se? Papa rwose. Umutima wa kibyeyi nanjye waraye nteye gutekereza mbasha gutuza. Ntabwo nkekora kariya byashize. Erega ubuzima tubamo ntibwaburamo ibibazo. Ibyo urabizi kundusha nk'umuntu mukuru. Ndabizi cyane. Ikibazo nuko mu byo duhura nabyo hari n'ibyo twitera. Ko tutari abamarayika se. Igihe cyose tucyambaye umubiri ntituzabura gukosa. Ariko sinangoma ngo dukose buri gihe kandi dufite ubwenge bwo gutekereza. Nanone. Nabwira rwose sinumva ukuntu tumva ko udakwikunda akazi uvugana na mwene Ruvubura.
ariko nuko waranyumvise tuvugana ugahita urakara simbasha kugusobanurira n'ubundi twaherukaga kuvugana kera. Yari amaze igihe amamagara simwitabe rwose. None uzijya kumwitaba urutewe n'amadayimoni ya hehe? Nanjye sinzi uko nabisobanura. Mu mutima wanjye numvise ndamutse namwitabye ntari kuba nkabije kutagira ikinyabupfura. Ari ikinyabupfura se n'icyubahiro cya so igikomeye n'iki? Ni icyubahiro cya data birumvikana. None ko icyubahiro cya so waraye ugihongoye? Icyo nkwijeje nuko bitazasubira papa. Ntabwo uzongera kuvugana na Sugira? Kandi uzabibona. Ntabwo nzongera rwose. Maze na telefone namaze kuyibloka. Abahano muraho. Ni karibu Yuliya nawe. Turakwishimiye n'ukuri. Yo. Ndabona umeze neza narabyibushye rwose. Kika hafi yanjye se tuganya ntemere nk'ubwatsi. Niko. Iwanyu se mumeze neza? Iyo umuntu yaramutse ko aba yarambye se gihana. Ubwo tumeze neza. Kuba imyose kandi wagize icyo kibazo. Ndeka gihana. Iriya gahunda mwazanye ngo yo gufasha abaheruka gufungurwa kwisanga mu bo basanze iranzonze bitavugwa. Nibyo. Cyane cyane nyuma y'iriya tombara yabo tuzahererekanya amatungo. Ibintu biteye bitese kandi. Kuba naratomboye Rwagitare birandemereye bikomeye. Yo, ihangane n'ukuri. Tombora kare tombora ko intoki zawe arizo zaguye ku izina rye se Yuliana. Mama niba ari nyirahuku y'umukara twahuye yambukiranye umuhanda kirya gitondo yanteye umwaka. Kahore. Nahise ibyo ntarabyemerera Yuliya. Ariko none ya papa niko. None se wasobanura ite ko bisanzwe bivuga kwitera umwaka none inkaba ntarahuye nayo nyuma nkatombora Rwagitare. Hambo? Ariko byanyera ro ku nteko bijyaho impaka bitambuza kumva imiterere ikibazo ufite nyirizina kandi bakigukomereye. Ariko biransekeje. Kimwemereye byoroshye se ahubwo. Tekereza ariko umuntu waneza kansumbira ashaka kungirira nabi. Iyo ntabasha kumwishikuza ubu ngubu amateka yanjye abameze ate. Amaherwe nyine nuko bitagenze uko bishakaga. Icyo gihuzi ko nahisemo kumusigira umupira yari yakagatenkiruka nambaye sutiye mu muhanda. Yo, birababaje n'ukuri. Abonye musize umutima nama ntibamukomanze ngo ndeke ahubwo yankurikije amabuye. Nanjye ngo umutima nama arawugira siriya nyamaswa muntu. Yo Yuliya nawe akababaro kawe karumvikana rwose. None ngo nzamworoza itungo yo gatungwa ku mushito. Nyamuneka bivuga gutyo. Yuliya. Oya n'ukuri. Bivuze ubwo yansumiraga yaragamije kunterura kansimbagiza se. Ariko Rwagitare wakiragiye se wa none Yuliya. Ugerageze kubyumva. Nakurabizi. Ntabyo nzi ngo banyuraniye hera. Mu minsi ishize wowe na mama se simwe mwambwiraga ko yaraciye umutima guhunga ubwo mwari muhuriye mu nzira. Hamwe se ngo mushwarature mushushanye mu maso kateterwa. Rwagitare yaracogoye yarabibonye. Igihano hawe cy'igifungo cyaramuhinduye. Icyakora cyaranacogoye wa mugano ukuntu yankubise amaso akabara bakwira. Buriya rero nyuma yo kurangiza igihano hawe yatangiye urugendo rumuganisha kugufatanya n'abandi kubaka muhumuro na bumanzi. Uriya wihisha abantu se ngo azongura iki muhumuro na bumanzira? Kimwe n'abandi bafungiwe bose nyamara nitumufasha kwisanga muri twazatuzana aho atanga umusanzu we dukorere hamwe mu kubaka muhumuro na bumanzi. Ko bigoye. N'ukuri pe. Ko bigoye se bigo ko bidashoboka. Wowe nyemerera uyambika ubutwari tungo niribyara uzamworoze. Sibyo? Uriya nzareba. Erega kubaka hazaza hasangiye bisaba kwihangana Yuliana. N'ukuri. Ego kibasumba wagowe. Ese ko wakomeze kunyitegereza ntacyo mbwira uri mu biki cy'ibanga wangu. Urumva wanyikundiye. Cyangwa ni matiyade yanjye wabonye itameze neza ntiwambwira. Ibya makiyaje se urumva njye ari byo nitayeho. Ngo Tiba, uravuga ngo makiyade yanjye ntakikubwiye. Ibyo wiyomekaho se ko ari amahitamo yawe uragira ngo mbivuge iki? Ukanatinyuka ukavuga ngo ibyo niyomekaho. Nubyiyomekaho se icyo mvuze kitari ukuri n'iki. Muri make ndi nkuru kutabamekaho igipanda cy'umutanga na tima. Ibyo se njye hari ibyo mvuze. Noneho amatwi yanjye ni ibikoboko by'umutako ntabwo numva rero nicyo utate kuvuga. Se wagerageje gutuza ukareka kurira ku cyo mvuze cyose ushaka kuzana imakazo urudaca amanyoba. Udagira ngo ntuze gute n'ukuntu nkoreye bidakomeye.
ngewe si ibidakorwa nkoze ni ibihe? ibidakorwa ni ukureba umugore wa mbere mwiza n'imahanga ukamubwira ngo uko yimakiye ntacyo bikubwiye kandi ari we wa mbere wakagombye kubireba ukabikunda ndetse ukabifilisita. Banyumbabariza impaka tuzivemo ntacyo zatugezaho. Kuki utabumva ntacyo zatugezaho? Impamvu ntacyo zatugezaho rero ngewe mu bintu bya makiyaje ndi umuswa mubi cyane. Uri umuhanga bikomeye ibyo uvuga urabizi rwose. Ngewe rero urumva ko naho twahurira. Yawe ntacyo ubwo wemeye ko uri umutwa mubi reka ndohore. Wananyibagize hajya tujya kuvuga kuri makiyaje byari bivuye ndibutse byari bivuye ku kuntu wandeba gusa naho hari ibyo wibaza. Ntabwo nasaga naho hari ibyo nibaza ahubwo hari ibyo nibaza. Uribaza ibiki? Wowe na Akiri murafindira iki? Akiri wambujije kumwishyuza kandi inzu yacu irimo ikodeshwa. Ejo ngiye kumwishyuza haravuga ngo amafaranga y'ubukode ngo akemura ibibazo mu rugo rwacu. Buretse we kibanga uratinyutse ujya kwishyuza Akiri narakubudide. Ubimbuza nkande se ariko isifite inshingano zo kurengera ubusugire bw'umutungo w'urugo rwacu. Kurengera ubusugire bw'umutungo w'urugo se bikorwa mu kadagari. Akajagari n'ijyo ugafite cyangwa ni wowe uba mu bintu byo guhishahisha ntazi ibyo ari byo. Tiba ntunzamurire umunyu. Ariko si ikibazo kiri kuri nge cyangwa kiri kuri wowe. Kiri kuri wowe. Mbo noneho kugira ngo ibintu bisobanuke wowe ugiye kunyereka ikimenyetso cy'uko Akiri yishyuye ubukode bw'inzu atari ibyo. Atari ibyiki? Tudebarangura. Akiri uramuhamagara ze hano ikibazo kivugirwe ku mugaragaro uko giteye kimenyekane gifatirwa umwanzuro ukwiye. nakubonye rekera kuvugiriza bitarabura. Yewe uratambuka neza uramwenyura neza uri mwiza. Urakoze sheri. Ngaho funga umwuka nguhobere. Ntutinde urabizi ko ngira muke. Urakoze shasheri. Urakoze nawe sheri. Nari ngukumbuye byo gupfa. Nuko utazigesha. Agasheri kacu uraho ndagukunda. Nkumbuye umunsi nzakubona. Umunsi nzagukoraho n'ibiganza byanjye. Nuvuka uzarira amarira yawe antera ibyishimo nge na mama twizihirwe. Uri keza cyane. Ako kabizo nikagusanga mu gihugu cyawe umwanya utarabona pasiporo ngo dusange tugusanganiza urukundo karabyo kacu. Soso umeze neza se? Amagambo meza ubw'umwana wacu aratangiye kunjyana ahantu kure. Hari heza ariko. Wow. Gusa ugize neza kurekeraho kumuganiriza kuko numvaga nawe utangiye gutwarwa. Nari nangiye kwibaza niba utari bucike ukavuga cyane papa kumva kandi mu kanya kashize namusezeranije ko nazongeye kukuvugisha haba kuri phone haba no guhura. Ese ubundi ukwirinda guhura bizashoboka gute n'ukuntu urukundo ruba rwenda kutwica? Sha ni ihurizo rikomeye bitavugwa. Nuko uzajya ukomeza kureba uko ukinga muzehe Akadeyi mu maso nyine maze ukaza tugahurira ahandi dusanzwe duhurira mu gashyamba. Nzakora uko nshoboye gusa rero no kwitonda. Rukundo ni intambara ikomeye babivuze ukuri. Umusazi urara yakajije amarondo ancanyo maremare bikomeye. Kubyo guhurira muri ka gashyamba nyagiye impungenge ko umunsi umwe yazantega umutego akangenda inyuma ntabiza akatugwa gituma. Ubwo hakurikiraho iki? Imana yonyine niyo ikizi ariko uko biri kose ntabwo cyaba ari cyiza. Ntabwo ari cyiza na gato. Umva se izindi mpungenge mfite nizihe? Ko hari abantu nigeze kumva bavuga ngo ibibazo umugore utwitahura nabyo n'umwana uri mu nda bimugiraho ingaruka. None aka kamarayika kacu ubwoba n'agahinda muramo kubera data byazagahungabanya. Niba ikibazo kiri hose ko nta gisubizo tugifitiye mukundwa. Soso ayiwe Soso nkeneye ariko kureba ibyo urimo bitarangira. Yesu ubunda nkwicereho nk'urose igitinya atakubona sugira. Wakwiruka se ahubwo niyumva ibirengese. Yanukaga itababuye ubu hagiye gucura iki naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea.
ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788803816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri aderesi ikurikira musekeweya@yahoo.fr. ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe no kuhajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na bumanzi hakemetse inganga z'amahoro ntuzitangwe hari urwango ntizimera. Amahoro, amahoro, amahoro aziricasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azira imipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, abitabanda amazina y'inyamaswa, kutabamagana bibatiza umurindi, bigashya bishyira kubambura ubuzima. Fasha ngufashe tubaganze basigaho. Amahoro, amahoro, amahoro aziricasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azira imipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, nigiye byinshi ku ngiro nakubonanye, uko wumva ukubaha icyo ndatekereza, kabona niyo kinyuranye nuko ushaka. Byanyaguye umutima nunguka n'inshuti. Amahoro, amahoro, amahoro aziricasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azira imipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, nkunda kugira imvugo inenga mu bupfura n'abakuru byashoboka, ukabaha inama, ukabangamirwa no kumva uwahandi ababazwa, uburenganzira bwe yabuvutswa ugashavura. Amahoro, amahoro, amahoro aziricasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azira imipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, mbere intumwa iwanyu nanjye nkubera indi wacu. Tubabwire ko burya igisubizo kirambye ari kizagiha umuti ibibazo rusange, nta kwibagirwa umwihariko wa bose. Amahoro, amahoro aziricasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azira imipaka. Wowe nanjye kimwe, twese turayakwiye. Amahoro, amahoro, Musekeweya
ingemwe z'amahoro ntuzitangwe hari urwango ntizimera